Ibihe byose ndabizi mumaze umwanya mwicaye nimuhagarare twinanureho gatoya buri wese ahagararire abamukecuru mwihangane muhagarare tugiye kurembuza kiriya kirere murembuze hejuru dutsira insindo agatsira insindo murakazamura gura urembuze uzamura ntabwo wongera umanuke noneho tugiye kuzamura dukurura umwuka nubwo turi mu rusengero wenda hari umwuka ari mukeya ariko ntikatugende turazamura turembuza kandi ukurura umwuka winjiza urakuruza amazuru gusa ufunze umunwa numara kugera hejuru urafungiramo hagati noneho numanuka use nk'uwiruhutse aho twagiye ngaho tumanuke tugiye gutora icyatakaye hasi tudahinnye amavi uratora icyatakaye hasi tudahinnye amavi umukecuru byanze mu mugongo yagaho iteka abaheraho umugisha nejejwe no kubana namwe muri uyu munsi nabonye hari abatanze neza ariko mushobora kuba mumera ukanarengiwe ishinga abandangamutse cyangwa se ngo kimwe nambara amarinete nawe nakwambara ariko ubusigaye nambara amarinete na n'ubu ngubu ntabwo mwamenye we na n'ubwo radiyo y'ibyiringiro mwabe nari mwerekeza yumva kuri radiyo ngo wari uri kumwe na pasitoro ngira inshuti Samuel ntabwo mwibuka amatembe yacu hano hepfo gatoya bashimire urusengero rwara ariko ubusinzi niba murubona urusengero muri mukuru ubona mperuka ahangaha ako mwashenye kera kakinaganyemo uru nguru rwubatse pasitoro avuga ati tuzaharinganiza ariko ubu ndabona haringaniye mperuka ahangaha ni amadirishya arimo ndetse n'inzugi ariko ubu hari n'inzugi nziza pasitoro imana iguhereze umugisha umwana w'imana muvandimwe uyu muyobozi ndamwubaha cyane uyu twabanye mu nama za firidi ari umujyanama asimbura pasitori igihe adahari ntabwo ari uyobozi uyu ni umusaruro w'ibyavuyemo uwiteka bw'umugisha wa mukuru w'itora mukuru ni hehe direte imana bw'umugisha uyu munsi nibwo namenye ko ayobora ikigo cyacu ariko mana witeka guhira umuyobozi cyangwa se bizere urusengero murarureba oya mushobora kuba mutahagara hari mu muhanda harahegutse ngo murwitegereze neza manuka n'imodoka narurebye nzamura amaboko ni mana uhabwe icyubahiro kuko izina ry'uwiteka mwarihesheje icyubahiro muri aka karere ariko mana ariko se ubundi mbaze aya madirishya n'izi nzugi ni umunyakigali wazikoze ni uwahe wazikoze wayagize we ntubise nawe uzi gukora mu madirishya meza atya umva edakora aha mudikoni kazi mukuru witeka hajya hari umugabo ukora ingofero ku mudamura ubu reka kubwiye umva ndayikuye mu izina rya yesu witeka ku mudisha ariko mana ndebera ashaka kujya reba hanjye imbere n'ukuri ntabwo ari urukundo rusa reba bicaye mu rusengero uko bimeze reka mubwire muraberewe uzi mwicaye mu rusengero mama ngo ndamubwire ashaka uba uteze igitambaro uhetse umwana cyangwa mama mukecuru nacyo ntazi reba ko ntibaretse we wigumiye aho ngaho
Mama, sawa neza. Uteka kwa umugisha. Ese, kumbatu rusengero rwa data, hari ubwo mwakenye. Ariko mana. Harya nabwiye iyo umuntu ategeye agafungira icyo bisobanura. Nabwo mwibuka icyo bisobanura. Mama nabyuzi. Umva, ibyiza biri imbere ahangaha. Bisobanura ko ibyiza biri imbere. Naho umukecuru ibyiza biri imbere. Ntabwo wakuba ku rusengero rwa data ngo uzabe uw'inyuma, ibyiza biri imbere ahangaha. Ariko mana, mama, wari uzi yuko ujya amafaranga, naho twa tutakiriho, abantu bazasigara bakira agakiza muri urusengero. Kandi reka mbamenyeshe iki ngiki, nk'uko Imana itibagiwe Mose, Mose akaba ari mu ijuru, yego imirimo ntabwo itugeza mu ijuru, ariko iyi mirimo yerekana uwo twakiriye. Reka mbabwire ko Yesu ari muri mwe, nimwicire bana b'Imana, bizera Yesu ari muri mwe. Reka mbabwire yuko izina ry'Imana ryahawe icyubahiro kuri aka gasozi. Ariko ubundi mbazi, ubumenya kuza gusengera aha ngaha byamukoze isoni? Umuyobozi w'umurengera ubwo byamukoze isoni? Ahubwo yanezezwa no kuruzamo. Ariko se Mana, ndabagenza gute si byiza? Ntabwoze icyo mbona, tugiye kwegerana dufatane mu kiganza dusenga Imana. Ninzi ko turi bupfukame, ariko twaza mufatane mu kiganza mwese, buri wese afate uwo ni umuruga, duhagarare ufate mu kiganza cya mugenzi wawe, uwo mwegeranye, uwo mwegeranye, uwo mwegeranye. Wumva se barabahiga nimuze, abandi mutambike kugira ngo mufate hariya muri kiriya kiganza. Ndashaka ko nta mwanya uza gusigara muhangane n'abari hanze bafatane mu kiganza. Mwambuke hariya muri abo baze mufatane mu kiganza. Ndasaba Imana mufate muri iki kiganza. Amen. Bana b'Imana, turemye mu buryo twebwe tubasha gupfa, ariko Imana yacyoraho iteka ryose. Amen. Kandi Yesu yaduhaye ubugingo, buri Yesu dufite ubugingo bw'iteka ryose. Sa turi kuvuga iyi ntabwo twapfa, Yesu azabana natwe. Amen. Tugiye gusenga. Ariko mu gihe tugiye gusenga, ndasaba Imana ngo uwo mwavanye Imana ihasubize. Amen. Kuri uyu musozi nimuzaba b'inyuma muzaba b'imbere. Uwiteka azajya abahira amajya n'amazi. Nimuhinga mujye musarura. Se mwari muzi ko ari isezerano ry'Imana, yuko Imana nituyubaha tukayumvira izadutsindira indwara, izaduha gusarura, uzaduhira mu byo tuzakora byose. Reka dusenge Imana. Data, ntabwo twagatinyutse kuvuga izina ryawe ryera kuko turi abanyabyaha, ariko turi mu rusengero rwawe rwera, aho twubakiye izina ryawe Data kuri aka gasozi. Ndagusaba mwene Imana, nk'uko twubakiye urusengero rwawe, wubake n'imitima yawe. Dufatanye mu kiganza n'ikimenyetso cy'ubumwe. Ndagusaba ngo icyadutandukanya nawe gikurwe mu izina rya Yesu. Icyadutandukanya muri urusengero gikurwe mu izina rya Yesu. Icyadutandukanya mu miryango yacu gikurwe mu izina rya Yesu. Data, twaje aho uri turagusaba ngo tukugire nk'umugisha. Nk'uko abana bawe bakoze ku myaka bejeje, abana bawe bakokora ku dufaranga bakoreraga, bakubaka izina ryawe riguheshe icyubahiro muri uyu mudugudu, muri aka karere, ndagusaba Data ngo uzabahire mu byo bakora byose. Nibasohora imbuto uzabahe gusarura. Ikintu cyose bazakozaho ikiganza kizatanga umusaruro. Uzabahire amajya n'amaza. Nibabyara uzabahe guheka. Data, turi hano mu isi ntabwo ari iwacu. Iwacu ni Kanani yo mu ijuru. Ujye kuzagira amaherezo meza yo kuzagusanga n'ubwo uzabugarutse. Abarwayi
ariko ibiganza bye bikiza amen abataje hano data bari mu kumariri yabo bari kwa muganga urambike ibiganza bye bikiza amen data abafite ibazo mu miryango ubabere ibisubizo amen data ndagusa mwingingo abafite indwara zidakira ubaye kwihangana kandi ukore ibitangaza amen yesu turi aha hano ndagusa mutukore utugoteshe ibazo mu ijuru kandi uturuhure mu mitima yacu umutegi wacu Yesu Yesu twakubwira byinshi ariko uzicyo buri wese akeneye uzicyo nimukunihira mu mutima wiwe ibyo ubona byatuma dukomeza kohereye muri Kristo Yesu turacyashikamyemo ndumva umwuka wera amamagara ngo dukomere kwisezerana n'abantu b'Imana Imana yeye isezerano na Adamu na Eva mbese mu isezerano mbese bararyishe bararyishe nyuma mbundeshe gutya nyuma mbundagasasi ukita isezerano ugasiga utwana wabyaye ukigendera cyanze kunziga ko zizaboneka hajya madamu wari he madamu uramugabo ni he da nabwo umunsi yaje ariko mana witeka ko mugisha Mwana gusuhuze. Ko kumbona kiri umujene. Oya biragaragara ko gisikanye ku isezerano. Ga abandi bakamubushera utamba na musu dakora uzihangana ukomere ku isezerano zawe. Ariko mana shari ngwanye ngazari zehara ukajya kuruma amazi kare nacyo buse. Uzihangane ahugiye gucogora niho mugishuri imbuto mugisha uyirya ku giti kiriki cy'umuroho nashaka kunanira uwo mugabo umugore nashaka kunanira uzashikame ku isezerano turi kumera Abura Sara yapfuye abyaye Isaka wenyine kandi baravuga ngo nzaguha iki Ziranyenye abantu zafite ariko bazanga kandi nabwo kwiyagwa mu byara uwiteka bwa Aburahamu ati nagukitwa Aburahamu mwisa Aburahamu tujye kuvugura isezerano bamaze kuvugura isezerano reka mubwire ko abwiye no gutamba Isaka yemeye kumutamba barazamuka papa ko tubone mwe tukabone imvumba y'umuriro igitambo kiri he mwana wanjye papa Imana iraza kwishakira igitabo baragenda bageze ku musozi ashinga amabuye 14 nk'uko imiryango ya Isirayeli ashyira ku imwe arangize mwana wanjye uwiteka yagusabye ngo gutambe azirika amaboko ndagatanga amaboko azirika amaguru ndagatanga amaguru aha arambika ku gicaniro afata umushyo icyumba kinini cy'imota agiye kumutera Aburahamu nuko zo mushya kuri uwo mwana nabonye kufite kwizera shikamye kwisezerano iyo shikamye kwisezerano mwana w'Imana niyo waba urwaye meze gute nubwo muri gerageze meze gute Imana ibana nawe mwongeho n'ikigiriki hano si iwacu iwacu ni Kanani yo mu ijuru niyo wapfa nabwo gutsindwa ku ijuru nabwo ijuru ryari ritsindwa ku munsi w'izina Yesu azanzura abana b'Imana Uwiteka yajya isezerano na Nowa muzi uko byagenze mu gihe cya Nowa umwaka wa 600 mbere ya Yesu umwaka wa 600 habaho umwuzure abantu isezerano Nowa bazi mu gihe igihe gikwiye kigeze imyaka ijana 20 abwiriza hasigara icyumweru kimwe cy'inyongezo abantu bagakwinjira nk'uko n'uyu munsi wa none abantu tubabwiriza ubutumwa bwiza bakaga kwinjira mu itorero kandi byaje cyane kandi mu gacu na karindwi itoro ryasigaye n'icyo abadivantisti bose wa karindwi bibwira abantu yuko bagomba kurufatiro kugaruka ku rufatiro rw'isabato ibindi byo turahuza kugaruka ku isabato ariko abantu banze kuruhuka isabato reka mbabwire ikindi gihe bazabona ingororano z'ibyo bakoze ku iherezo isezerano hari benshi yagiye isezerano na Yakobo ahirwa nande na Esau bapfa niki umuvandimwe yewe bene Yakobo n'umwe Egiputa bagikanani bageze mu butayu bashaka kunyura mu gihugu
wese urabanya ngo nako mutunyura mu gihugu kandi bavindimwe ariko imana ibana n'ubwoko bwayo haleluya amen imana ni nziza komera ku isezerano mwana w'imana ariko ubundi mbaza uracyashikanye ku isezerano madamu abagabo mubagabura neza ku gihe nimugoroba mubagabura ku isaha ese batware mwebwe abadamu banyu muracyabitayeho niba mubikora uwiteka abahinde nubwo afata uburiri bwe n'undi ni uyu munsi mugarutse ku isezerano mugende mugire uburiri bumwe niba uzi ko yawe ukanyuze gusohoka n'ujya kugushaka umubwire uti nshiye bugufi mu izina rya yesu mbabarira pasita tuye ko tugaruka ku isezerano muri kirisito yesu twagiranye isezerano n'imana yesu yemera kureka umwanya wo mu ijuru aza muri iyi si abazwa ku bwawe nanjye ngo tuzabone ubugingo bw'iteka ryose haleluya kandi igitabo nasomye ngo burya niba abantu niba ari ikintu cyajyanaga n'icyitwa umusaraba umuntu wabaza kumuha ikinya cyamushyiramo akumva ko rudasanzwe w'umusaraba yesu ntabwo yigeze akinywa barabatiza akaboko bagatera umusumari kandi koko bagatera umusumari ejo nyamukuru bagatera umusumari ngo icyatumye atanga akaboko akajya nyamukuru bagatera umusumari ni uko aba afite ubushake bwo kugucungura bwo kuncungura ariko umudiyakoni ku mukuru uwo mwami wamwitura iki ariko mana njya mbwanya imari yaba mpamvu umushike nkawukora mwumva ko nakwituye ibyiza wagiriye si umukobwa wa yesu saa umutwaro wawe ari hano umugabo w'uyu mudamu ntahagarare ese ni diregiteri ariko diregiteri ikibazo ngiye kubaza abantu n'ubushize nta kibazo harya mu banki igihe kingana iki naguze igihe mu mpande ni imyaka cumi n'ibiri ariko mana harya madamu diregiteri harya ufite imyaka ingahe mirongo itatu n'umunani ubu se iyo ugeje ikigero utarabona umugabo mbese atarigeza gushaka ukaba ukiri umukobwa utegete usukura mu kubwira ijisho imyaka mirongo itatu n'umunani ariko ubundi mbaza ubwo wajya ujya mu ishuri ujya ku isato ry'abasore wajya ujya mu ry'abakuze wajya muri kumwe mu ishuri ujya ku isato ry'abakire ariko mana wumva nimugera mu rugo uze kumushima uti ngushimye ko wambereye umugabo ubwo se yesu wamugwaye we wamushimira arenganira ariko ndebera byiza ndebera agasore keza washaka mureka mbabwire iki ngiki bizera bizera burya hari imigisha ibarika n'itabarika reka mubwire ko uyu mudamu imana hari umugabo umeze utya uyu ni umugisha ariko utabarika ntiyabigura miliyoni ari ukubigura miliyoni abadamu muri kigali bagura abagabo beza ariko aramushaka akamubura mukanyumva ni umugisha utabarika haraba umuntu abwira ntibumve kuba nzamura akaboko bikemera nagenda bikemera uyu ni umugisha utabarika gusa ngewe imaze kunshiramo nibwo nahagurutse njya kuryama ariko mbaza ubwo sinari ngiyera none si y'amagara hagati sinari kwikubita nko kuri tuwarete cyangwa ku rukuta rw'inzu se pasito ngo ndari kubagira igitifu wa yunyoni narigiye disi gusa itangazo bakavuga bati pasiteri samuweri gitifu wa yunyoni yaguye muri dushe yagiye
ariko wambaye akajana babandi bisabira Nyabugogo akisigarira ariko mbazi ubu kwa gihumeka nta mugisha urimo ariko mana yongeye kuma kureba uduhungu twanjye areba madamu wanjye nari musize sha none se mbaze harya abanyarwanda bameze ngo kugirirwa ineza n'uwo ugirirwa ineza n'uwo yayigiriye abagira imana ariko Yesu twamwitura iki bizera mbashije ko mwamuhaye urusengero ariko twibuke n'imitima yacu ariko ubundi mbazi ku bitaro ariko mana mukababwira icyambabaje njya muri Fayisari nari ngiye kwivuza ariko nari ngiye no mu ishuri maze ndicara n'ubona umukire aragira atera agasekuru buke kandi ngo imodoka nziza nayiparitse iyi si zamera gute ni gute umuntu utabuze ibyo kurya utabuze amata yo kunywa agenda ari paralize jyanze undi nkahura nawe iki gitwe cyabyimbye kigera iriya akaba mbabwire duhe imana yacu icyubahiro kuko yatuzanye mu rusengero rwacu kuko reka mbabwire umuntu udashima imana si uwashimana ubushize mu minsi mike nzabatumira mu bukwe kwa 12 kandi nangira gutumira ubwo muzahore mu nzira muza kuko mwumvise se ntimurikiranye ninangira gushyingira mu kwa 12 umwaka utaha nshyingire ukurikiraho nshyingire ukurikiraho nshyingire kuko uko byagiye ngo nzaba ntangiye birangiye ariko noneho mvuye gusaba irembo ni ngombwa ko nahise nitanga ya miliyoni sipasa ubwo imana yareze umuhungu wanjye agakura ubwo yo nayihaye iki direte imana ikamuha akazi gukora muri Rwanda Revenue uyu munsi wa none ubwo ngiye nayihaye iki simugereye hariya za rugobagoba umuntu arana telefone ati pasito ushaka ubwatsi nzaguha inka uzajye wigwira amata ntabwo ko umuntu akwa miliyoni yagera mu nzira akabona abandi bayimuha urumva ukuntu imana ari nziza ariko twibaze iki ngiki uwo Yesu wadukunze kugeza ubwo apfa urupfu rwo kumusaba ari we washaka ari njye washaka uwo Yesu wadukunze akaduha isezerano muri Yohana 14 ntimuhagarike imitima yanyu ikakubwira nimunarwara n'ibikomere ntimuhagarike imitima yanyu mwizere imana nanjye munyizere mu rugo rwa data hariyo amazu yatabayo mba mbabwiye kandi ngiye kubategura hanyu ngo aho ndi namwe muzabeyo tuba si isezerano ryiza reka twikomereze nsajya wuzura umutego wa kabiri igice cya karindwi murongo wa gatanu twiza 15 sinzi mwahagezera gutegeka kwa kabiri igice cya karindwi murongo wa gatanu twiza 15 diregiteri abashaka gutegeka kwa kabiri cyangwa nta murongo wa 11 kugeza 20 noneho pasitora ndebere gutegeka kwa kabiri cya karindwi murongo wa gatandatu aravuga ngo kuko uri ubwoko bwerejwe uwiteka imana yawe kuko uri ubwoko bwerejwe uwiteka imana yawe kandi uwiteka imana yawe ikagutoraniriza mu mahanga yose yo mu isi kuba ubwoko yirongeye mu mahanga yose imana ikagutoranya ngo ubwoko bwayo icyateye uwiteka kubakunda yego akabatoranya si uko mwarutaga ayandi mahanga yose bwinshi si uko muri ibitangaza ngo muruta andi mahanga ndetse mwari bake hanyuma yandi yose yego ahubwo ni uko uwiteka abakunda ahubwo bana b'imana uwiteka aradukunda agashaka gusohoza indahiro yarahiye isezerano yarahiye nicyo cyatumye uwiteka abakuzayo amaboko menshi bavana mu Egiputa ariko iyo Egiputa ivugwa nawe twanywaga inzoga dusambana twangana tutajya n'umwenda wo kwa
ntambara akabacungura mu nzu y'uburetwa yego mu butware bwa farawo umwami wa Egiputa yego nuko none menya yuko Uwiteka Imana yawe ariyo mana menya yuko Uwiteka ariyo mana ni imana yo kwizerwa ni imana yo kwizerwa ikomeza gusohoreza isezerano no kugirira ibambe abayikunda amina bakitondera amategeko yayo icyambere nitondera amategeko ikageza ku buzukuruza babo umva n'urubyaro rwabo kugeza ku muzukuruza ibihumbi yego ikitura vuba abayanga ubwabo aha abayangira bitura ngo ibarimbure ntirazika yego mu byo igirira uyanga nukuri imwitura vuba ubwe yego nuko ujye witondera ibyategetswe muvandimwe ujye witondera ibyategetswe gutegeka uyu munsi yego ubyumvire ubyumvire niwumvira ayo mategeko niwumvira ayo mateka yego ayitondera ayitondera ugakora ibyo agutegeka ujya gutegeka bizatuma Uwiteka Imana yawe ikomeza gusohoreza isezerano no kugirira ibambe yarahiye umva isezerano ryose Imana izarisohoza yego izagukunda izagukunda iguha umugisha izagukunda ibyo uzakora byose ikugwize izaguha urubyaro ikugwize kandi imbuto zo mu nda yawe yego n'imyaka yo ku butaka bwawe yego imyaka y'impeke yawe yego n'ubibuka na vino yawe n'amavuta ya Elayo yawe yego no kororoka kw'inka zawe umva n'inka zawe zo mu rugo na za nkoko nuko imikumbi yawe yego izabihera umugisha mu gihugu yarahiye basi kuruza banyu ko izaguha igire mu gutera kwa kabaci cy'amunani cyo cy'amunani mu wa 11 kwiza 20 murongo wa 11 haravuga ngo yego wirinde ntuzibagirwe Uwiteka Imana yawe wirinde we kuzibagirwa Uwiteka Imana yawe utitondere ibyo yategetse utitondere ibyo yategetse biri mu byanditswe n'amateka yayo yego ndetse n'amategeko yayo yego ngo utegeke uyu munsi yego numara kurya ubu numara kurya ugahaga ugahaga ukamara kubaka amazu meza ubu kubaka inzu nziza ukayabamo ukabona uyibamo inka zawe n'imikumbi yawe n'ifeza zawe n'izahabu zawe n'ibyo ufite byose bikaba bikwiriye ukabona byagwiriye maze uzirinde umutima wawe kwishyira hejuru ngo wibagirwe Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa we kuzibagirwa Uwiteka Imana yawe mu nzu y'uburetwa yego ikakuyobora ndetse wakugiye ku murongo wa 17 17 haravuga ngo uzirinde we kwibwira imbaraga zanjye imbaraga zanjye nibyo byampesheje imbaraga zanjye ngo niki ahubwo uzibuka Uwiteka Imana yawe yego kuko ari yo iguha imbaraga zikurongesha Uwiteka kuko ni we uguha imbaraga zikurongesha ubutunzi zikurongesha ubutunzi kugira ngo ikomeze isezerano ikomeze rya sezerano yasezeranishije indahiro na ba sekuruza banyu ariko Mana nkuko ikomeza muri iki gihe ni ukuri ntiwibagirwa Uwiteka ni ingaruka zo kwibagirwa Uwiteka ugahindukirira izindi mana yego ukazikorera yego ukikubita hasi imbere yazo yego umunsi ndaguhamiriza yuko utazabura kurimbuka ariko se ubundi direkite ubwo umuntu wagwije inzu akagira ubushyo akagira ibintu byose niyubaha Imana nayikiranukire nayigabire nayinezeze harya ubwo napfa harya ubwo bizamera bite bizaba ibyanjye dede ahembwa buri kwezi sha ariko umuntu agahembwa buri kwezi nayubahe harya bize barapfa cyane wayaca byihuse atasibye guhembwa buri kwezi rwose atabuze amazi atetse atabuze amata yo kunywa aragenda ndababaye ubu nanjye nzagenda ariko Mana ukamara kubaka inzu nziza nimba tumira muzarenga inzu nziza amaze kubaka ntabwo shageze ikibungo dusoza umwaka igare rirangonga iri gufwa rivamo aha ngaha riza mu kwaha ndavuga ni Mana utwana twagenda dusize sha tuzagenda ntacyo tujyanye ariko isi agatsindwa na Yesu
ariko wowe nibaze ngo nitugera tuzajyana iki mudako ni kazi mukuru ya myaka zangano na bya bindi biri mu nzu bizabera bibi ntabwo ndaganira n'umugore ugiye kugenda ariko ndibaza ko atisha ndagesha ngiye kurucyura n'abandi maze biri ariko mana nuko nasanze upfuye ntacyazi kuko muri uwo mwanya nicaraga muri dushe ntazi umwanya namazeyo nta isomo nahigiye nasanze abapfuye ntacyo bazi gusa numara kubaka amazu meza n'ubushya bukaba bugwiriye ukabona ibintu arirya nawe uzindebe kuzibagirwa uwiteka imana yawe kuko niyo guha imbaraga zo kuronyesha ubwo butunzi nawe ubona ibyo uzi isi n'ijuru yose nk'ibyo witeka hariya za buriya makumyabiri na kane mirongo mbere handitse gutya za makumyabiri na kane mirongo mbere isi n'ibyuze n'ibyande isi n'abagize gute n'abayirimo ntacyo twazanye mujya ko ni mukuru gusa icyo tuvuka imana iradupfumbatisha agahinja kose yari akirabura n'akazungu kavuka agapfumbase hano mu kiganza imana yabashyize mu inka imodoka ibintu byose birimo aha ngaha mukecuru wari uzi gutwara imodoka oya uburyo uza gushakana n'umusore wayiguze ubu uyitwara ariko iyo ni tombora yawe gusa icyo nzi ni kimwe burya ntihazagire umuntu wiyereka mu bwiru nubona n'umuntu yubatse ikizu cy'ikitabashwa ntazagukanga azakivamo agende nawe uzava mu karuru ugende ahubwo se iherezo ryawe rizabiriye nagize ingorane muri korona ndwara korona ariko si uko narwaye ibiryo kuvuga ngo narwaye nageze kicukiro imodoka irapfa ipfuye mpamagara umuzamu wanjye ngo uzurare ku modoka kuko imodoka yapfuye ntabwo ati pasita kwa muganga